Njya nkumbura umunsi nzagera mu ijuru. Yewe. Njya Yewe, uraho? Biteze? Ni byiza, amakuru yawe? Ni meza, none se kugeze hano? Njyewe nanjye nyine nari ndi hano hirya, ntabwo nari nzi ko hano hari undi muntu. Nawe ujya uza gusengera hano se? Yego. Ni ukuri ahantu hari Imana. Irahari. Aha hantu pe. Pe, hari Imana. Ah, witwa nde se, ko ari bwo bwa mbere nakubona? Njyewe nitwa Kuro, wese baba bakwita nde? Njyewe banyita Kevine. Oh, sha Kevin, nyine ihangane dukomeze dusenge tudutitirize. Aya, ni byiza, ariko nyine uje njye nari ngiye, nta kibazo. Wakomeza ntacyo nyine. Gusa nyine wowe ujye wihangana, ntuzate agakiza wamenye, sibyo? Yego. Ntuziyambure agakiza wamenye, ni ukuri Imana irakomeye. Saa nyine njyewe nari ngiye. Mbo nta nari kibazo nsoje. kabisa. Saa, merci. Kandi ujyane n'Imana. Nawe usigarane nayo. Yego. Biki, ni wowe? Birakomera. Yesu ashimwe. Nahimbazwe. Amakuru? Ndakubona, ndakubona. None wamenye kuvuga himbazwe? Nawe se ntabwo wabibona? None se? Sinari mbizi. Oh, cyane, ndatunguwe cyane kukubona. Ndakubona. Iminsi myinshi. Kuri twese. None se Neza. ugiye hese? Mwana, ndi kujyana imbere tu. Wakwinjiyemo se nkaguha karifu? Ah, niwumva se. Twari inshuti mwana. Cyiza cyo kubana. Turacyari n'inshuti kabisa. Oh, ndishimye cyane, Imana ishimwe. Sha, none se amakuru? Ni meza, ni meza kabisa. Umeze neza? Ntabwo ari byanjye. Noneho kabisa hano ndemeye ko burya ya Mana amenya igira neza da ahari. Sha, ni byiza kabisa. Allo? Ah, salama sana. Imeze gute se? Ah, wapi, nibereye imvumo man. Ahubwo man, mpamagaye nari ngushaka, ahubwo nari ngukeneye byatari mpamagariye igihe. Irahari kabisa, ntugire ikibazo. Nyine umva ukuntu bimeze. Ahubwo urashaka kukubaza pati wa Bazeri buriya twamubona ra, ko numvishije cyane ngo afite plot ngo kwa kangahe, kandi nanjye man hari ikiraka nari nabonye nyine cyo gukora hariya kuri Sawa Sawa. Barambwiye ngo nitwe twakora mu gisope nyine, ngo afite ngo abashyitsi ngo bazaturuka muri Congo dushobora kuzakorana nyine, kandi kumva ko Nta mukuntu nyine twagenda turi kuririmba ukuntu nyine akabona ko tutamuvuyemo. Ubwo ya ndirimbo twakundaga. Dokomange nka dokomange, ibintu byo kuririmba wapi wapi. Man, ndabona hari abansuye, kanze gatoya. Karibu. Ah. Vicky, Yo yo. meze bite ariko umusa? Ah, komera mbavuka. Ah, ndakubona wa. Sawa, ni sawa. Iminsi myinshi bro. Haraburanye ariko. Meze Wala- bite? Nakoraga icyago, ariko sinjya kumenyera. Yola. Karibu man, karibu. Ewa, naramwumviriyemo wa. Byagenze ute mwana? Sha, ni iminsi man, ni Wariburishije. Akazi bro. No ku kabari se mwari mu mugoroba? Ah, shama, wagiye ubireka akazi ndanje. Akazi man, muri iyi minsi ntabwo nabi. Ariko Gabi, reka Ni uzi ibyiza bisigaye bibera ku kabari nimugoroba nagezeyo. Man, mwegera. Ese guhera ku wa mbere, ku wa kabiri, kugeza ku itariki ya nyuma muri mu kabari. Mbaza ngo hari iki noneho nagezeho mbonye. Asoma, amafaranga muyakura he mwebwe? Mwana, twite. Twe tuba twaririye tukimara, amafaranga muyakura he bro? Twebwe se sha mwana, twe Ubundi reka Cyane cyane. Ariko reka nkubwire, nimugoroba uze kuza dutemberereyo, nugira nubona hano uze hasigaye haba yaba. Ko naherutse uhakunda, byagenze ute mwana? Shariya se nyine na mikoro nyine mwana, namwe mba mubibona. Okay, noneho njyewe ujya uza nzajya nkutamo akantu iryo nguze. Nanjye nzamwunganira. Ubu se wumva ko ari buvuze ingingo? Wakiburanye. Iyo ni ingingo ubundi nicyo mba ntegereje. Ubundi Asa wari uzi ubundi mugani, iyo mugiye mu kabari munsize muba mujyanye iki mwabaginga? Ikibazo cyawe ni kimwe rero. Ntukitaba telefone zacu. Iki? Telefone zacu zurazitaba. Uzijya hera ujya kumpamagara. Namakanya naguhamagara. Ahubwo se muratangira nimero yanjye, nta mpunguma muje muntunguye, nta no kumbwira n'iki. Shadi se uramwibuka? Nimero yanjye muracyari? Shadi nyine uracyamwibuka? Ni mu kanya yakumbajije ndi Cyaze cyane. muhamagaye yerekana. Marye kanijipo mani. Yabaye. Ku ijipo noneho usigaye warabuze. Yabaye. Barabizi, ntabwo kabura. Mwana we, Urumva aracyari wa wundi. Ariko ikibazo nyine gisigaye ni kimwe. Mashize. Ku kabari mwana ya Yashizemo imiyaga nyine tu. Abantu. Nyine yashizemo imiyaga tu. Ariko yaratwanze, yaratwanze. Ese nibasubize ko muri amaniga yanjye se? Noneho rero nugaruka. Amaniga yanjye ntabwo Urazi n'ikindi, nugaruka nzaguca icupa. Emera ko uzazi ko kigira amatiku man, byatiku ryawe kurya uracyanarigira. Ariko Akabi naho kajya. Oya, nanjye ubundi mwana. nzica amande tunari. Aho nanjye aho muri iyi minsi mfite ikirinye, mfite ikirinye munyitege. Umva. Nzabanywesha. Kimeze ute se Nuko icyo badubika. kirinye, man? Nuko ba bro, nuko badubika, nzabanywesha. Mwe mwibagirwa amazina yanyu gusa. Uri kubica kure, bivuge neza ahubwo. Umvange. Neza, uri kubica Njye kure. mfite deal ndi gukina man, mfite deal ndi gukina, ariko nyine Imeze ntabwo ute? zari zarya fresh. Imeze ute se mwana? Nyine hari ikiraka mfite ngomba kujya kuririmba hariya kuri Sawa Sawa nyine tu. Nzajya Uwo mukire njya wambwiye kuririmba. urukumva gafite afite abakire wakinwe, mva nkubwire, afite abakire ndetse si muzi ko njya nkora ibintu byo kuririmba mu isoko nyine. Turabizi cyane. Ubwo nyine uwo mukire kuri Sawa Sawa nyine urufunguye fu, ni uvuga ngo njyewe yarambwiye ngo afite abakire bazaturuka Masisi muri Kongo. None yarambwiye ati ni bande yanjye ashaka kuzamucurangira, azamukorera icyo gihe. Ubwo rero njyewe nizo ndi kudiringa buriya muje ndi no guhamagara nyine na bande yanjye y'abacuranzi. Noneho wagiye no mu masomo Bro, umva, Ndi kumva noneho nzabakara uturawundi ubundi mwibuce. Kumva harimo na miliyoni nka cumi Muzinanirwa. n'eshanu ndakese. Icyo nzi cyo ko muzinanirwa. Eh. Ngo murangwa cyangwa murangwa. Kubizi man, kubizi na Ariko man, numvise uriya mushinga wari sawa man. Ese ziriya miliyoni se mwana? Nese man, nanjye basi. Ubwo mwebwe kari uko amajwi yanyu yabaye nkajya ngo baramanize. Subiza. Bajya ngo mwariyahuye kiracika. Ariko Uzi ikibazo man? Eh. Man, ibijyanye n'agatabi n'akayaga. Washona Mwana se ukumva. Basore basore. We. Ndabona banaguhamagaye. Icyana man. Kandi warabivuyemo. Ah, bébé.